gitabo Uwifuzwa ibihe byose, igice cya 22, gufungwa kwa Yohana n'urupfu rwe. Iki gice gishingiye muri Matayo igice cya 11 umurongo wa 1 kugeza kwa 11, Mariko igice cya 6 umurongo wa 17 kugeza kwa 28, na Luka igice cya 7 umurongo wa 19 kugeza kwa 28. Yohana Umubatiza yari yarabaye uwa mbere mu guteguriza ubwami bwa Kristo kandi yanabaye uwa mbere mu kubabazwa. Nyuma y'amahumbezi yo mu butayu n'imbaga y'abantu bari baragiye bategera amatwi amagambo ye, ubu noneho yaragoswe n'inkike z'inzu y'imfungwa yo munsi y'ubutaka. Yari afungiwe mu gihome cya Herod Antipa. Mu burasirazuba bwa Yorodani, ahantu hategekwaga na Antipa, niho igice kinini cy'umurimo wa Yohana cyari cyarakorewe. Herod ubwe yari yarategeye amatwi ibyigisho bya Yohana Umubatiza. Uwo mwami wangiritse mu bitekerezo yari yarahindishijwe umushyitsi n'amagambo yahamagariraga abantu kwihana. Kuko Herode yatinyaga Yohana, azi ko ari umukiranutsi wera, ndetse Herode amwumvise akora byinshi, amwumvira anezerewe. Yohana yamwitayeho mu buryo bunyuze mu kuri n'ubutungane, amugaragariza ko adashyigikiye umubano udashingiye ku mategeko yari afitanye na Herodiya wari umugore w'umuvandimwe we. Mu gihe gito, Herode yagerageje guca iminyururu y'irari yari imuboshye, ariko Herodiya amudanangirira mu mitego ye kandi yihimura kuri Yohana ubwo yatumaga Herode kumucira mu nzu y'imfungwa. Imibereho ya Yohana yari yararanzwe no gukorana umurava, bityo rero kuba mu nzu y'imfungwa mu mwijima kandi ntacyo akora byaramuvunaga cyane. Uko iminsi yahitaga ntigira ikihindura, gucika intege no gushidikanya byagendaga bimuganza. Abigishwa be ntibigeze bamutererana, bari bemerewe kwinjira mu nzu y'imfungwa maze bakamuzanira amakuru y'ibyo Yesu akora kandi bakamubwira ukuntu abantu bagendaga bamuyoboka. Ariko bibazaga koko niba uwo mwigisha mushya yari Mesiya by'ukuri, impamvu yatumaga atagira ikintu akora ngo akuze Yohana mu nzu y'imfungwa. Mbese ni mu buhe buryo yari kwemera integuza y'inyangamugayo yavutswe umudendezo ndetse byashoboka ikanicwa? Ntabwo ibyo bibazo byabuze kugira ingaruka. Yohana yagezweho no gushidikanya kutari kubasha kubaho mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose. Satani yanejejwe no kumva amagambo yabo bigishwa ndetse no kubona ukuntu yakomeretsaga umutima w'iyo ntumwa y'Uwiteka. Mbega ukuntu ibihe byinshi usanga bakunda kwiyita inshuti magara z'umuntu mwiza kandi bagashishikazwa no kumwereka ko bamubereye indahemuka, aribo bamuhindukira abanzi be bakomeye. Mbega ukuntu ibihe byinshi amagambo yabo mu cyimbo cyo gukomeza kwizera kwe usanga ari yamubabaza kandi akamuca intege. Kimwe n'abigishwa b'Umukiza, ntabwo Yohana yarasobanukiwe n'imiterere y'ubwami bwa Kristo. Yari yiteze ko Yesu azima ingoma ya Dawidi, maze uko igihe cyahitaga Umukiza ntagaragaza ubushake bwo kwima ingoma, Yohana yarababaye kandi abura amahoro. Yari yarabwiye abantu ko kugira ngo inzira y'umwami itegurwe, ubuhanuzi bwa Yesaya bugomba gusohora, ko imisozi igomba gucishwa bugufi, ahagoramye hakagororwa kandi ahataringaniye hakaringanizwa. Yari yarategereje kubona kwikuza k'ubwibone n'imbaraga bya kimuntu gucishwa bugufi. Yari yarerekanye Mesiya nk'umuntu ufite intara mu kiganza cye, nk'umuntu uzeza imbuga ye h'umwanda wose, uzakoraniriza impeke ze mu kigega maze umurama akawutwikisha umuriro utazima. Nk'umuhanuzi Eliya, uwo yari yaraje muri Isirayeli afite umwuka we n'imbaraga ze, yifuzaga ko umwami yiyerekana nk'Imana isubirisha umuriro. Mu murimo we, Umubatiza yari yaragaragaye nk'ucyaha ikibi ashize amanga, yaba ari ahantu hakomeye cyangwa horoheje. Yari yaratinyutse guhangana n'umwami Herode acyaha icyaha mu buryo bweruye. Ntiyashyiraga imibereho ye imbere ngo ayihe agaciro gatuma yirutisha umurimo we yahamagariwe. Ubu rero ari mu nzu y'imfungwa, yari yiteze ko intare y'umuryango wa Yuda isenya ubwibone bw'uwarenganyaga maze ikabohora umukene watakaga. Nyamara Yesu yasaga n'uhugijwe no kwirundanirizaho abigishwa ndetse no gukiza no kwigisha abantu. Yabaga asangira n'abasoresha mu gihe buri munsi ingoyi y'Abaroma yabaga iremereye Isirayeli, mu gihe Herode n'umugore we w'umugome bakoraga ibyo bishakiye, ndetse no mu gihe gutaka kw'abakene n'abababazwaga kwazamukaga mu ijuru. Ibyo byose byari byarahindukiye amayobera arenze intekerezo z'uwo muhanuzi wo mu butayu. Hari ibihe abadayimoni bazaga kongorera intekerezo ze bamushinyagurira, kandi igicucu cy'ubwoba bukabije kikamugota. Mbese byarashobokaga ko umucunguzi wategerejwe igihe kirekire yari ataraza? Niba ari byo se, ubutumwa we ubwe yari yarahatiwe gutwara bwari buvuze iki? Yohana yari yarahuye n'urucantege rukomeye mu musaruro w'umurimo we. Yari yaribwiye ko ingaruka z'ubutumwa bw'Imana zari kuba nk'izo muri cya gihe amategeko yasomwaga mu bihe bya Yosiya na Ezira, kandi hagombaga gukurikiraho umurimo wimbitseho mu mutima wo kwihana ndetse no kugarukira Uwiteka. Yari yarahaze ubuzima bwe bwose kugira ngo inshingano yigerweho. Mbese ibyo byari kuba imfabusa? Yohana yarahangayikishijwe no kubona ko abigishwa be bwite kubwo kumukunda cyane bakuzaga ingeso yo kutizera Yesu. Mbese ibyo yari yarabakoreye ntacyo byari byaragezeho? Mbese yari yarabaye umuhemu mu nshingano ze ku buryo noneho icyo gihe yari yaraciwe mu murimo?
Mbese niba umucunguzi wasezeranywe yari yaraje kandi Yohana nawe akaba yari yaragendereye mu muhamagaro we by'ukuri, Yesu ntiyari akwiriye guhangura ububasha bw'umugome maze akabahoza integuza ye? Nyamara ntabwo umubatiza yagamburuye ngo areke kwizera Kristo. Kwibuka ijwi ryavuye mu ijuru n'inuma yamanutse kwera kuzira ikizinga kwa Yesu, imbaraga ya mwuka muziranenge yari kuri Yohana ubwo yazaga imbere y'Umukiza, ndetse n'ubuhamya bw'ubuhanuzi bwo mu byanditswe byera, ibyo byose byahamyaga ko Yesu w'i Nazareti yari uwasezeranyijwe. Ntabwo Yohana yashoboraga kuganira na bagenzi be ku gushidikanya n'inkeke yari afite. Yiyemeje gutuma intumwa yo kumubariza Yesu. Iyo nshingano yayihaye babiri mu bigishwa be, yiringiye ko ikiganiro bari bugirane n'Umukiza kiri bukomeze kwizera kwabo kandi kigatera bagenzi babo icyizere. Nanone kandi yifuzaga ijambo ryamugeraho ari Kristo ubwo ryivugiye. Abo bigishwa bazaniye Yesu ubutumwa buvuga ngo, mbese ni wowe wa wundi ukwiriye kuza cyangwa dutegereze undi? Mbega ukuntu hari hashize igihe gitoya Yohana yerekanye Yesu avuga ati, nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, uwo ni unsimbura kandi ntibinkwiriye gupfundura udushumi tw'inkweto ze. None arimo kubaza ati, mbese ni wowe wa wundi ukwiriye kuza? Cyari ikintu kibabaje cyane kandi cy'urucantege kuri kamere muntu. Niba Yohana integuza Yesu y'indahemuka yari inaniwe kumenya inshingano ya Kristo, ni iki wari kwitega ku mbaga y'abantu bari buzuye kwikunda? Ntabwo Umukiza yahise asubiza ikibazo cyabo bigishwa. Mu gihe bari bagihagaze bibaza ku guceceka kwe, abarwayi n'imbabare bari barimo kumusanga ngo abakize. Impumyi zari zirimo gushakisha inzira mu kivunge cy'abantu, abarwayi b'ingeri zose, bamwe bigenza abandi bahetswe n'inshuti zabo, bose barimo babyigana bashishikaye baza aho Yesu ari. Ijwi ry'Umukiza ukomeye ryacengeraga mu matwi y'ibipfamatwi, ijambo yavugaga gukoza ikiganza cye ku bantu byahumuraga amaso y'impumyi kugira ngo yitegereze umucyo wa kumanywa, irebe ibyaremwe, irebe mu maso y'inshuti zabo ndetse no mu maso y'Umucunguzi. Yesu yacyahaga indwara kandi akirukana ubuganga. Ijwi rye ryacengeraga mu matwi y'ababaga barimo gusamba maze bagahagurukana imbaraga. Abamugajwe n'abadayimoni bizeraga ijambo rye, ibisazi byabo bikabavamo maze bakamuramya. Mu gihe yabaga akize indwara yanigishaga abantu. Abahinzi n'aborozi b'abakene bari baragizwe ibicibwa n'abigishamategeko nk'aho ari abantu banduye, bose bamukoraniyeho maze ababwira amagambo y'ubugingo buhoraho. Nguko uko umunsi warangiye, abigishwa ba Yohana babyitegereza kandi babyumva. Ku iherezo Yesu yarabahamagaye baza aho ari, abategeka kujya kubwira Yohana ibyo bari biboneye, anongeraho ati, kandi hahirwa ibyanjye bitazagusha. Igihamya cy'ubumana bwe cyagaragariye mu buryo yitaga ku byo inyoko muntu ibabaye ikeneye. Ubwiza bwe bwerekaniwe mu buryo yicishije bugufi akamanuka akadusanga mu buzima twari turimo. Abigishwa batwaye ubwo butumwa kandi bwari buhagije. Yohana yibutse ubuhanuzi buvuga kuri Mesiya ngo, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza, yantumye kuvura abafite imvune mu mutima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe, kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka. Yesaya igice cya 61 umurongo wa mbere. Ntabwo imirimo ya Kristo yerekanaga ko ari Mesiya gusa, yanerekanaga uburyo ingoma y'ubwami bwe yagombaga gushingwa. Yohana yabumburiwe ukuri kumeze nk'uko ari kwarageze kuri Eliya mu butayu, ubwo umuyaga mwinshi wa serwakira wazaga ugasatura imisozi umenagura ibitari imbere y'Uwiteka, ariko Uwiteka yari atari mu muyaga. Umuyaga ushize habaho igishyitsi cy'isi, ariko Uwiteka yari atari muri icyo gishyitsi. Hanyuma y'igishyitsi hakurikiraho umuriro, ariko Uwiteka yari atari mu muriro. Nyuma y'umuriro, Imana yavuganiye n'uwo muhanuzi mu ijwi ryoroheje ry'ituze. Igitabo cya mbere cy'Abami, igice cya 19:11. Bityo rero, Yesu yagombaga gukora umurimo we adakoresheje urusaku rw'intwaro no guhangura intebe n'ingoma za cyami, ahubwo binyuze mu kuvugana n'imitima y'abantu akoresheje kubaho imibereho irangwa n'impuhwe no kwitangira abandi. Ihame ry'imibereho bwite ya Yohana Umubatiza ryo kwiyanga ni ryo ryari ihame riranga n'ubwami bwa Mesiya. Yohana yari azi neza ukuntu ibyo byari nk'inzaduka ku mahame ndetse no ku byiringiro by'abayobozi ba Isirayeli. Icyo yabonaga nk'igihamya ndakuka cy'ubumana bwa Kristo kuri bo nticyari kubabera igihamya. Bo bashakaga Mesiya utari uwasezeranywe. Yohana yabonye ko umurimo wa Yesu uzabatera kumwanga no kumuciraho iteka. Yohana ubwe integuza ya Yesu yari arimo kunywa ku gikombe Kristo ubwe yagombaga gukamya akageza ku ndiba. Kuri Yohana, amagambo Umukiza yavuze ngo hahirwa uw'ibyanjye bitazagusha yari akanyafu karimo ineza. Ibintu byari bitaramucikiraho. Amaze gusobanukirwa byimbitse imiterere y'umurimo wa Kristo yihaye Imana yimazeyo, byaba kubaho cyangwa gupfa nk'uko byari bikwiriye kugira ngo arengere inyungu z'umurimo yakundaga. Intumwa zimaze gusubirayo, Yesu yabwiye abari aho ibyerekeranye na Yohana.
Umutima w'Umukiza wasazwe n'impuhwe kubw'umuhamya we wari ukingiraniye mu nzu y'imfungwa ya Herode. Ntabwo yagombaga kureka ngo abantu bemeze ko Imana yatereranye Yohana cyangwa se ko kwizera kwe kwatsinzwe mu gihe cyo kugeragezwa. Yarababwiye ati, mwagiye mu butayu kureba iki? Mbese n'urubingo ruhungabanywa n'umuyaga? Imbingo ndende zabaga ku nkombe za Yorodani zahungabanywaga n'umuyaga wahuhaga buri kanya, zashushanyaga mu buryo bwa nyabwo abigishamategeko bari baraneguye kandi baciraho iteka umurimo w'umubatiza. Bakozwaga irya n'ino n'imiyaga y'ibitekerezo byari gikwira ahantu hose. Ntibigeze bashaka kwiyoroshya ngo bakire ubutumwa bw'umubatiza bwacukumburaga ibiri mu mutima, ariko kubera ko batinyaga abantu ntibigeze bahangara kurwanya umurimo we ku mugaragaro. Nyamara ntabwo intumwa y'Imana yo yari ifite umwuka w'ubwoba nk'uwo. Imbaga y'abantu yari ikikije Kristo yari yariboneye umurimo wa Yohana. Bari bariyumviye uburyo yamagana icyaha adatinya. Ari abafarisayo birataga gukiranuka kwabo, abasadukayo bari mu murimo w'ubutambyi, umwami Herode n'ingoro ye, ibikomangoma n'abasirikare, abasoresha n'abahinzi, bose Yohana yari yaravuganye nabo mu buryo bweruye ku rugero rumwe. Ntabwo yari urubingo ruhungabana rukozwa hirya no hino n'imiyaga y'ibisingizo ndetse n'imyumvire idashingiye ku kuri ya kimuntu. Ari no mu nzu y'imfungwa yubahaga Imana kandi afite ishyaka ryo gukora ibitunganye mu buryo bumwe n'uko yari ameze igihe yabwirizaga ubutumwa bw'Imana mu butayu. Mu kudatezuka ku mahame kwe yari ashikamye nk'urutare. Yesu yakomeje ababaza ati, none se mwagiye kureba iki? Ese ni umuntu wambaye imyambaro y'agaciro? Oya, abambaye imyambaro y'agaciro n'abibera mu ngoro z'abami. Yohana yari yarahamagariwe gucyaha ibyaha no gusayisha byo mu gihe cye, kandi kanzuye n'imibereho yo kwiyanga ubwe byari bihuje n'imiterere y'umurimo we. Imyambaro y'igiciro n'imirimbo byo muri ubu buzima ntabwo ari umugabane w'abakozi b'Imana, ahubwo n'ibyo ababa mu ngoro z'abami, mu bategetsi bo kuri iyi si, ari bo ba nyiri ubutware bwayo n'ubutunzi bwayo. Yesu yashakaga kwerekeza intekerezo ku guhabana kuri hagati y'imyambarire ya Yohana n'iy'abatambyi n'abayobozi. Aba bayobozi bambaraga amakanzu y'igiciro cyinshi ndetse n'imitako henda cyane. Bakundaga kwiyerekana kandi biringiraga ko abantu bazabatangarira, bityo bikabahesha icyubahiro gikomeye. Bari bahangayikishijwe cyane no kwireherezaho gutangarirwa n'abantu kuruta uko bari bahangayikishijwe no gushaka kubonera ko mu mutima kwari gutuma bemerwa n'Imana. Muri ubwo buryo rero berekanye ko icyubahiro cyabo batagiha Imana, ahubwo bagiha ubwami bw'iyi. Yesu yaravuze ati, none se nyine mwagiye kureba iki? Ese ni umuhanuzi? Niwe koko ndetse aruta umuhanuzi. Yohana uwo niwe ibyanditswe byera bivuga ngo, dore ndenda gutuma integuza yanjye imbere yawe izakubanziriza gutunganyiriza inzira. Ndababwira yuko mu babyawe n'abagore hatigeze kubaho umuntu uruta Yohana umubatiza. Mu magambo yabwiye Zekariya mbere y'ivuka rya Yohana, marayika yari yaravuze ati, azaba mukuru imbere y'umwami Imana. Ruka igice cya mbere umurongo wa 15. Mbese ukurikije uko ijuru riha ibintu agaciro, ni iki kigize ubukuru no gukomera? Ntabwo ari ibyo abo bo ku isi bita gukomera. Ntabwo ari ubutunzi cyangwa urwego umuntu arimo, cyangwa icyubahiro cyangwa impano z'ubwenge ubwabyo. Gukomera mu by'ubwenge bibaye ari byo twubaha tutitaye ku bindi byose twashingiraho, ubwo noneho icyubahiro cyacu twagiha Satani ufite ubushobozi bw'ubwenge butigeze bugirwa n'umuntu n'umwe. Nyamara iyo umuntu yangije impano akayikoresha mu kwikorera ibye bwite, uko irushijeho kubikomeye ni nako irushaho kumuzanira umuvumo. Imico mbonera ni iy'Imana iha agaciro. Urukundo no gutungana niyo mico iha agaciro cyane. Mu maso y'Uwiteka, Yohana yari mukuru ubwo imbere y'intumwa ziturutse mu rukiko rukuru rw'Abayuda imbere ya rubanda n'imbere y'intumwa ze yerekaga kwishakira icyubahiro, ahubwo bose akabereka Yesu nk'uwasezeranywe. Umunezero utarangwamo inarijye yari afite mu murimo wa Kristo ugaragaza urugero rw'ikirenga rw'ubupfura rwaba rwarigeze kugirwa n'umuntu. Ubuhamya yatangiwe nyuma y'urupfu rwe n'abantu bari barumvise ahamya Yesu bwaravugaga ngo, nubwo Yohana nta gitangaza yigeze akora kiranga ibye, ariko ibyo yavuze kuri uyu muntu byose byari ukuri. Ntabwo Yohana yahawe kumanura umuriro uvuye mu ijuru cyangwa kuzura abapfuye nk'uko Eliya yabikoraga, nta nubwo yahawe gukoresha inkoni y'ubutware ya Mose mu izina ry'Imana. Yatumwe guteguriza kuza k'Umukiza no guhamagarira abantu kwitegura kuza kwe. Iyo nshingano ye yayujuje neza ku buryo ubwo abantu babaga bibuka ibyo yabigishije kuri Yesu bashoboraga kuvuga bati, ibyo Yohana yavuze kuri uyu byari ukuri byose. Uko niko guhamya Kristo buri mwigisha wese ararikirwa kugira. Nk'integuza ya Mesiya, Yohana yarutaga umuhanuzi cyane. Ibyo ni ukubera ko mu gihe abahanuzi babonaga kure kuza kwa Kristo, Yohana we yahawe kumwitegereza, kumva ubuhamya buvuye mu ijuru buhamya umurimo wa Mesiya no kumutangariza Abisirayeli ko ari uwatumwe n'Imana. Nyamara Yesu yaravuze ati, umuto mu bwami bwo mu ijuru
Umuhanuzi Yohana yari icyungo cyunga ibihe bibiri bya gahunda y'iyobokamana. Nk'umuvugizi w'Imana yerekanye isano amategeko n'ubuhanuzi bifitanye na gahunda y'iyobokamana rya Gikristo. Yari umucyo muto wagombaga gukurikirwa n'umucyo munini. Intekerezo za Yohana zamurikirwaga na Mwuka Wera kugira ngo abashe kugeza umucyo ku bantu be, ariko nta wundi mucyo wigeze cyangwa uzigera umurikira mu buryo bweruye abantu baguye mu cyaha nk'uwaturukaga mu nyigisho za Yesu no ku cyitegererezo cye. Ntabwo abantu bari barasobanukiwe neza Kristo n'umurimo we nk'uko ibicucu by'ibitambo byabigaragazaga. Yemwe na Yohana ntiyari yarasobanukiwe bihagije ubugingo budapfa bw'ahazaza bubonerwa mu Mukiza. Usibye umunezero Yohana yari yaraboneye mu murimo we, ubundi imibereho ye yari yararanzwe n'umubabaro. Ntabwo ijwi rye ryari ryarumvikanye kenshi uretse mu butayu. Yari mu bwigunge kandi ntiyemerewe kubona imbuto z'imirimo ivunanye yakoze. Nta mahirwe yagize yo kubana na Yesu ngo abone kwiyerekana kw'imbaraga y'ubumana yagendanaga n'uwo mucyo munini. Ntabwo byari ibye kubona uko impumyi zihumurwa, uko abarwayi bakizwa indwara, ndetse n'uko abapfuye bazurwa ngo bongere babeho. Ntiyigeze abona umucyo wavaga muri buri jambo Kristo yavugaga warabagiranishaga ubwiza amasezerano yo mu byahanuwe. Muri ubu buryo, umuto mu bigishwa ba Kristo hanyuma y'abandi bose wabonye imirimo ikomeye ya Kristo kandi akumva amagambo ye yari afite amahirwe menshi kurusha Yohana, bityo akitwa ko amurusha ubukuru. Binyuze mu bantu benshi cyane bari barategeye amatwi ibyigisho bya Yohana, kwamamara kwe kwari kwarasakaye igihugu cyose. Abantu bumvaga bashishikajwe cyane n'inkurikizi zo gufungwa kwe. Nyamara imibereho itagira inenge ye no kuba yarashyigikiwe n'abantu benshi byateye abantu kwibwira ko nta ngamba zikomeye zafatirwa. Herode yizeraga ko Yohana ari umuhanuzi w'Imana kandi yaragambiriye byimazeyo kumurekura. Nyamara yatinze gusohoza umugambi we kubera gutinya Herodiya. Herodiya yari azi yuko nta buryo bwahuranyije azakoresha ngo yumvishe Herode ko agomba kwemera kwica Yohana, ubwo nibwo yemeje kubigeraho akoresheje amayeri. Ku munsi mukuru wo kwizihiza itariki umwami yavukiyeho hagombaga kuba ibirori birimo abatware b'igihugu n'abanyacyubahiro bo mu ngoro y'ibwami. Hagombaga kubaho kurya no gusinda. Ku bw'ibyo, Herode yagombaga gushira amakenga kandi akaganzwa n'ibyifuzo bya Herodiya. Ubwo uwo munsi ukomeye wageraga, Herode n'abatware be barimo kurya no kunywa, Herodiya yohereje umukobwa we mu cyumba cy'ibirori kubyina kugira ngo asusurutse abatumirwa. Salome yari atangiye kuba inkumi kandi uburanga bwe bw'agahebuzo bwari bwatwaye ibyumviro by'abatware bari mu rusaku. Ntabwo byari akamenyero ko abantu b'igitsina gore b'ibwami bagaragara muri mwene ibyo birori, bityo rero bashimiye Herode bamuryoshya ubwo uwo mukobwa w'abatambyi n'ibikomangoma bya Isiraeli yabyinaga ngo anizeze abatumirwa be. Umwami yari yazungerejwe n'inzoga. Gushyira mu gaciro byarayoyotse, asigara ategekwa n'amarangamutima. Icyo yabonaga gusa ni icyumba kirimo ibinezeza, abatumirwa bafite urusaku, ameza yo kuriraho, inzoga ishashagirana n'imuri zirabya, ndetse n'umukobwa wabyiniraga imbere ye. Mu kutagira icyo yitaho muri uwo mwanya, yifuje kugira ikintu akora cyo kwiyerekana mu buryo buzamushyira hejuru imbere y'ibikomerezwa byo mu bwami bwe. Yasezeranye abikoresheje indahiro guha umukobwa wa Herodiya icyo ari cyo cyose yabasha kumusaba, kabone n'ubwo byaba kimwe mu cya kabiri cy'ubwami bwe. Salome yihutiye gusanga nyina kugira ngo amenye icyo ari busabe. Icyo kumusubiza cyari giteguwe, cyari igihanga cya Yohana Umubatiza. Ntabwo Salome yari azi inyota yo kwihorera nyina yari afite mu mutima we, maze atinya kujya gutanga icyo cyifuzo. Nyamara kugambirira kwa Herodiya kwaramuganjije. Umwana yagarukanye iki cyifuzo giteye ubwoba ngo ndashaka kumpa nonaha igihanga cya Yohana Umubatiza kumbehe. Mariko igice cya gatandatu umurongo wa 25. Herode yaratangaye kandi agwa mu rujijo. Ibyishimo birimo urusaku byarashize, maze abari aho basakuza batwikirwa n'umutuzo uteye ubwoba. Umwami yakubiswe n'ubwoba mu gutekereza ukuntu ari bwice Yohana. Nyamara yari yarahiye kandi ntiyashakaga kugaragara nk'umuntu uhindagurika kandi utita ku bintu. Yari yamaze kurahira mu cyubahiro cy'abatumirwa be, ariko iyo umwe muri bo afata ijambo yamagana gusohozwa kw'ibyo yari yasezeranye, aba yararokoye ubugingo bw'uwo muhanuzi. Yabahaye umwanya wo kugira icyo bavuga mu izina ry'iyo mfungwa. Bari barakoze ingendo ndende baza kumva ibyigisho bya Yohana, kandi bari bamuzi ko ari umuntu utagira ikibi kandi w'umukozi w'Imana. Nyamara nubwo batangajwe n'ikintu uwo mukobwa yasabye, bari bakabije gusinda ku buryo batashoboye kugihakana no kucyamagana. Nta n'umwe wigeze yumvikanisha ijwi rye kugira ngo arokore ubugingo bw'intumwa y'ijuru. Abo bagabo bari mu myanya ikomeye y'igihugu kandi bari bafite inshingano ziremereye, nyamara bari birundumuriye mu ivutu ry'ibiryo no mu businzi ku buryo ibyumviro byabo byari byaguye ikinya.
imitwe yabo yanyeganyizwaga n'indirimbo n'imbyino byabateraga kuzungera kandi umutimanama wabo wari waguye ikinya. Kubwo guceceka kwabo baciriyeho iteka ryo gupfa umuhanuzi w'Imana kugira ngo bahazira ryo kwihorera ry'umugore wari intabwa. Herode yategereje uwamubatura ku ndahiro ye, ariko bibi by'ubusa nuko ategeka atabishaka ko uwo muhanuzi yicwa. Mu kanya gato igihanga cya Yohana cyazanywe imbere y'umwami n'abatumirwa be. Icyo gihe iminwa yari yaraburiye Herode by'ukuri kureka imibereho ye y'icyaha yari bumbwe by'iteka ryose. Ntabwo iryo jwi ryari kuzongera kumvikana ukundi rirarikira abantu kwihana. Ikiguzi cy'ibirori by'ijoro rimwe cyabaye ubuzima bw'umwe mu bahanuzi bakomeye. Mbega ukuntu inshuro nyinshi ubuzima bw'inzirakarengane bwagiye butangwa binyuze mu kutirinda kw'abakagombye kuba barengeye ukuri. Umuntu umwe ibintu bihumanya aba yihinduye nyir'ukuryozwa amakosa yose ashobora gukoreshwa n'imbaraga yabyo itera ubugoryi. Kugusha ikinya ibyiyumviro bye bituma bitamushobokera gufata icyemezo atuje cyangwa gusobanukirwa neza icyiza n'ikibi. Afungurira Satani inzira yo kumukoreramo mu kurenganya no kurimbura inzirakarengane. Vino ni umukobanyi, inzoga zirakubaganisha kandi ushukwa nabyo ntagira ubwenge. Imigani igice cya 20 umurongo wa mbere. Nicyo gituma ubutabera bwararetswe, uwirinze gukora ikibi arabizira. Yesaya igice cya 59 umurongo wa 14. Abafite inshingano yo gucira bagenzi babo imanza nibo bagomba kuryozwa ibibi mu gihe birundumuriye mu kutirinda. Abashyira mu bikorwa ibyemezo by'amategeko bagomba kuba bakomeza amategeko. Bagomba kuba ari abantu bazi gutegeka ibyifuzo byabo. Bakeneye gutegeka byuzuye imbaraga zabo z'umubiri, iz'ibitekerezo n'iz'imico mbonera kugira ngo bashobore kugira ubushobozi bw'ubwenge ndetse n'uburyo bw'ikirenga bwo guca imanza zitabera. Umutwe wa Yohana bawushyiriye Herodiya wawakiranye umunezero wa kinyamaswa. Yanejejwe cyane no kwihorera kwe kandi yibeshye ko umutimanama wa Herode utazongera kugira impagarara. Nyamara nta byishimo yakuye mu cyaha cye. Izina rye ryaramamaye kandi ryangwa urunuka mu gihe Herode we yabujijwe cyane amahwemo no kwicuza ibyo yakoze kurusha uko yari yarabujijwe n'imiburo y'umuhanuzi. Ntabwo imbaraga y'inyigisho za Yohana yigeze icecekeshwa, ahubwo yagombaga kwaguka ikagera ku bantu ba buri gisekuru kugeza ku ndunduro y'ibihe. Icyaha cya Herode cyagumye imbere ye, yahoraga ashakisha uko yakira ibirego by'umutimanama we wari ufite igishinja. Icyizere yari afitiye Yohana nticyajegajegaga. Iyo yibukaga imibereho ye yaranzwe no kwiyanga, kurarika kwe kuvuye ku mutima kandi gukomeye, ibitekerezo bye biboneye mu kugira abantu inama, maze kandi akibuka uko yapfuye, Herode ntiyashoboraga gutuza. Iyo yabaga ari mu mirimo y'ubutegetsi, abantu bamuha icyubahiro, yagaragazaga inseko mu maso he n'indoro nziza y'icyubahiro. Mu gihe yabaga ahisha umutima ufite inkeke, wahora gutotezwa n'ubwoba bw'uko hari umuvumo wari umuriho. Amagambo ya Yohana avuga ko Imana idashobora kugira icyo ihishwa yari yarakoze ku mutima wa Herode. Yari yemejwe mu mutima we ko Imana iboneka ahantu hose, ko yari yitegereje urusaku rwari mu cyumba cy'ibirori, ko yari yumvise itegeko ryo guca Yohana umutwe, kandi ko yari yabonye ibyishimo bya Herodiya n'ibitutsi yatutse umutwe wajanjaguritse w'uwari yaramucyashye. Ndetse ibintu byinshi Herode yari yarumvise bivugwa n'uwo muhanuzi, ubu noneho byavuganaga n'umutimanama we mu buryo bweruye kurenza ibibwirizwa byo mu butayu. Ubwo Herode yumvaga iby'imirimo ya Kristo byamuhagaritse umutima cyane. Yibwiye ko Imana yazuye Yohana mu bapfuye kandi ko yamutumye gucira ibyaha h'iteka afite imbaraga zirushijeho kuba nyinshi. Yahoranaga ubwoba bw'uko Yohana yashoboraga kuba yahorera urupfu rwe binyuze mu kumuciraho iteka we n'inzu ye. Herode yari arimo gusarura icyo Imana yavuze ko ari ingaruka zo kugendera mu cyaha, umutima uhinda umushyitsi n'amaso aremba n'umutima wunze. Uzashidikanya ubugingo bwawe, uzahora utinya ku manywa na nijoro, ntuzagira ikikwiringiza ubugingo bwawe. Buzacya ugira uti iyo bwira, buzagoroba ugira uti iyo bucya. Ubitewe n'ubwoba bwo mu mutima wawe ugutinyisha n'iby'amaso yawe azibonera. Gutegeka kwa kabiri igice cya 28 umurongo wa 65 kugeza kwa 67. Iby'umunyabyaha atekereza ubwe nibyo bimushinja, kandi nta toteza ribasha kubaho ribabaza kurenza imbori z'umutimanama ufite icyo wishinja udatuma tuza amanywa n'ijoro. Ku bantu benshi amaherezo ya Yohana umubatiza arimo ubwira ubukomeye, bibaza impamvu yaretswe akababarira kandi agapfira mu nzu y'imfungo. Ntabwo amaso yacu ya kimuntu abasha gucengera ngo amenye iby'ubwo bwenge bw'Imana butagaragara, ariko ibyo ntibishobora namba guhungabanya kwizera Imana kwacu iyo twibutse ko Yohana yari uwo gusangira imibabaro na Kristo. Abayoboke ba Kristo bose bazambara ikamba ryo kwitanga no guhara amagara yabo. Ni ukuri rwose ko abantu bikunda batazabumva.
kandi bazaba ikimenyetso cy'ibitero bikomeye bya Satani. Ubwami bwe yabushyiriyeho kurimbura iryo hame ryo kwitanga, kandi igihe cyose rigaragaye ararirwanya. Ibihe bya Yohana by'ubwana, ubusore n'ubukuru byari byararanzwe no gushikama ndetse no kugira imbaraga z'imico mbonera. Ubwo ijwi rye ryumvikaniraga mu butayu avuga ati "Nimutunganye inzira y'Uwiteka, mugorore inzira ze." Satani yagize ubwoba kubera ihungabana ry'ubwami bwe. Kamere y'ubunyacyaha y'icyaha yagaragajwe ku buryo byateye abantu guhinda umushyitsi. Imbaraga Satani yashyiraga kuri benshi bari mu butware bwe yaramenaguritse. Ntiyari yarigeze acogora mu muhati we wo kuvana Yohana Umubatiza mu mibereho ye yo kwiyegurira Imana atizigamye, nyamara yari yarabinaniwe kandi yari yarananiwe kunesha Yesu. Mu igerageza ryo mu butayu yari yaratsinzwe, bityo rero umujinya we wari mwinshi. Ubu bwo rero yiyemeje gushavuza Kristo binyuze mu kurenganya Yohana. Uwatashoboye kuryoshya ryoshya ngo mugushe mu cyaha yagombaga kumuteza umubabaro. Ntabwo Yesu yigeze abyinjiramo ngo akize umugaragu we. Yari azi ko Yohana azihanganira ikigeragezo. Umukiza aba yarasanze Yohana anezerewe akamurika mu mwijima w'icyumba yari afungiyemo akoresheje kuhaboneka kwe. Ariko ntabwo yagombaga kwishyira mu maboko y'abamwangaga kandi ngo ashyire umurimo we mu kaga. Aba yararokoye umugaragu w'indahemuka anezerewe. Ariko kubw'abantu, mu bihe byari gukurikiraho bagombaga kunyura mu nzu z'imbohe kugeza bishwe, Yohana yagombaga kunywa ku gikombe cyo kurenganywa ahorwa Imana. Mu gihe abayoboke ba Yesu bagombaga kubabarizwa mu mabohero bari bonyine cyangwa bakicishwa inkota, kumanikwa ku biti cyangwa gutwikwa, bisa naho Imana n'abantu babatereranye, mbega ukuntu imitima yabo yagombye gukomezwa no gutekereza ukuntu Yohana Umubatiza, uwo Kristo ubwe yahamije ko ari indahemuka, nawe ubwe yanyuze mu bihe nk'ibyo. Satani yahawe uburenganzira bwo gushyira iherezo ku buzima bwa hano ku isi bw'intumwa y'Imana, ariko ubugingo buhishanywe na Kristo mu Mana ntabwo uwo murimbuzi yabashaga kubushyikira. Abakorosayi ibice bitatu umurongo wa gatatu. Yashimishijwe cyane n'uko yashavuje Kristo, nyamara yari yananiwe kunesha Yohana. Icyo urupfu rwamukozeho gusa ni ukumukingira imbaraga y'ibigeragezo mu bihe by'iteka ryose. Muri iyo ntambara, Satani yari arimo agaragaza imico ye. Imbere y'amasi yabyitegereje, yerekanye urwango afitiye Imana n'umuntu. Nubwo Yohana atatabawe mu buryo bw'igitangaza, ntabwo yatereranywe. Yahoranaga n'abamarayika bo mu ijuru babanaga nawe, bamubumburiraga ubuhanuzi buvuga kuri Kristo n'amasezerano y'igiciro cyinshi yo mu byanditswe byera. Ibyo ni byo byamuhumurizaga, nk'uko ari byo byagombaga guhumuriza abantu b'Imana mu bihe byari gukurikiraho. Yohana ndetse n'abamukurikiye bahawe ibyiringiro. Dore ndi kumwe nawe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Matayo igice cya 28 umurongo wa 20. Nta na rimwe Imana igiyobora abana bayo ahantu hataraho bo ubwabo bakwihitiramo ko ibayobora, baramutse bafite ubushobozi bwo kureba iherezo mu itangiriro kandi bakabasha kumenya neza ubwiza bw'imigambi baba barimo gusohoza nk'abantu bafatanya n'Imana. Yaba Enoki wahinduwe akajyanwa mu ijuru cyangwa Eliya wazamukiye mu igare ry'umuriro, nta n'umwe waruse cyangwa ngo ahabwe icyubahiro gusumbya Yohana Umubatiza wapfiriye mu nzu y'imfungwa ari wenyine. Kuko mutahawe kwizera gusa, ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe. Abafilipi igice cya 1 umurongo wa 29. Kandi rero mu mpano zose ijuru ribasha guha abantu gusabana na Kristo mu mibabaro ye, niyo mpano ikomeye cyane kandi y'icyubahiro kurusha izindi. Igice cya 23. Ubwami bw'Imana buregereje. Yesu ajya muri Galilaya yamamaza ubutumwa bwiza bw'Imana agira ati, "Igihe kirageze, ubwami bw'Imana buregereje. Nimwihane maze mwemere ubutumwa bwiza." Mariko igice cya 1 umurongo wa 14. Kuza kwa Mesiya kwari kwaratangarijwe bwa mbere muri Yudeya. Kuvuga kw'integuza ya Yesu kwari kwarahanuriwe Zakariya mu rusengero rw'i Yerusalemu ubwo yari mu murimo we imbere y'urutambiro batambiragaho ibitambo. Abamarayika bari baratangarije ivuka rya Yesu ku misozi y'i Betelehemu. Abanyabwenge baturutse iburasirazuba bari baraje Yerusalemu bamushakisha. Mu rusengero, Simeyoni na Ana bari barahamije ubumana bwe. Abatuye Yerusalemu n'i Yudaya hose bari barumvise ibyigisho bya Yohana Umubatiza ndetse n'intumwa z'urukiko rukuru rw'Abayuda hamwe n'imbaga y'abantu benshi. Bari barumvise ubuhamya bwe burebana na Yesu. Muri Yudeya niho Kristo yari yaraboneye abigishwa be ba mbere. Aho niho yari yarakoreye umugabane munini w'intangiriro y'umurimo we. Kurabagirana k'ubumana bwe ubwo yezaga urusengero, ibitangaza bye byo gukiza abarwayi ndetse n'ibyigisho by'ukuri ku bumana byavaga mu kanwa ke, byose byatangazaga ibyo yari yaravugiye imbere y'urukiko rukuru rw'Abayuda ko ari umwana w'Uhoraho nyuma yo gukiza umurwayi Betesida. Iyo abayobozi ba Isiraeli baba barakiriye Kristo, aba yarabahaye icyubahiro cyo kuba intumwa ze zo gushyira abari mu isi ubutumwa bwiza. Nibo ba mbere bari barahawe amahirwe yo kuba integuza z'ubwami bw'Imana ndetse n'ubuntu bwayo. Nyamara Isiraeli ntiyamenye igihe yagenderewemo.
Ishyari no guhinyura by'abayobozi b'Abayuda byari byarabaye urwango rweruye kandi imitima y'abantu yari yarakuwe kuri Yesu. Urukiko rukuru rw'Abayuda rwari rwaranze ubutumwa bwa Kristo kandi rwari rwaragambiriye ko agomba gupfa. Nicyo cyatumye Yesu ava i Yerusalemu areka abatambyi, urusengero, abayobozi b'iby'idini aribo bantu bari barigishijwe amategeko, maze yerekeza ku rindi tsinda ry'abantu kugira ngo ababwire ubutumwa bwe kandi akusanyirize hamwe abari gushobora kujyana ubutumwa bwiza mu mahanga yose. Nk'uko mu gihe cya Kristo abayobozi b'itorero banze kwakira umucyo n'ubugingo bw'abantu, ni nako wagiye wangwa muri buri gisekuru cyakurikiyeho. Inshuro nyinshi amateka y'ukuntu Kristo yateye umugongo Yudaya yagiye asubirwamo. Ubwo abagorozi bigishaga ijambo ry'Imana, nta gitekerezo babaga bafite cyo kwitandukanya n'itorero ryari ririho. Nyamara abayobozi b'itorero banze kwihanganira umucyo, maze abari bawuzanye bagomba gushaka irindi tsinda ry'abantu bari basonzeye ukuri. Muri iki gihe cyacu, bake bavuga ko ari abayoboke b'abagorozi nibo bakoreshwa n'umwuka wari uri muri abo bagorozi. Bake nibo batega amatwi ngo bumve ijwi ry'Imana, kandi nibo biteguye kwakira ukuri mu buryo ubwo ari bwo bwose kwaba kwigishijwemo. Kenshi na kenshi, abagera ikirenge mu cy'abagorozi baba bagomba guhindukirira amatorero yabo bakundaga bakayavamo kugira ngo bamamaze inyigisho inononsoye y'ijambo ry'Imana. Kandi ibihe byinshi abashakisha umucyo biba ngombwa ko kubw'iyo nyigisho basiga itorero rya ba sekuruza kugira ngo babashe kugera ku kumvira. Abaturage b'i Galilaya basuzugurwaga n'abigishamategeko b'i Yerusalemu bavuga ko ari abantu b'abanyamusozi kandi b'injiji, nyamara nibo bagaragaje icyanya kirushijeho kuba cyiza Umukiza yakoreyemo umurimo we. Bari abantu bashyira mu gaciro cyane kandi bakora ibibavuye ku mutima, ntabwo bagenderaga cyane mu kugira imyumvire ku bandi idashingiye ku kuri. Imitima yabo yari ifunguriwe cyane kwakira ukuri. Mu kugigariraya ntabwo Yesu yashakaga ahantu ho kwihisha cyangwa hitaruye abantu. Muri icyo gihe iyo ntara yari ituwe n'imbaga nini y'abantu igizwe n'uruvange rwinshi rw'abantu bo mu yandi mahanga kurenza uko byabonekaga i Yudaya. Ubwo Yesu yagendagendaga muri Galilaya yigisha kandi akiza indwara, abantu benshi bamukoraniragaho baturutse mu migi no mu byaro. Yemwe benshi banaturukaga i Yudaya no mu ntara zihakikije. Kenshi byabaga ngombwa ko yihisha abantu. Kanyamuneza kabaga ari kenshi cyane ku buryo byabaye ngombwa ko bafata ingamba zo kwigengesera kugira ngo abategetsi b'Abaroma batazakangurwa no gutinya ko babigomekaho. Ntabwo mbere yaho isi yari yarigeze namba igira ibihe nk'ibyo. Ijuru ryari ryaragendereye abantu. Imitima ifite inzara n'inyota yari imaze igihe kirekire itegereje gucungurwa kwa Isirayeli muri icyo gihe yari yishimiye ubuntu bw'Umukiza w'umunyampuhwe. Umutwaro wari uremereye Kristo mu kwigisha kwe wari uyu ngo igihe kirasohoye, ubwami bw'Imana buri hafi. Nuko mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Kubw'ibyo ubutumwa bwiza nk'uko Umukiza ubwe yabwigishaga bwari bushingiye ku byahanuwe. Igihe yavugaga ko gisohoye ni cya gihe marayika Gaburiyeli yamenyesheje Daniyeli. Marayika yaravuze ati, ibyumweru 70 bitegekewe ubwoko bwawe n'umurwa wera kugira ngo ibicumuro bicibwe, ibyaha bishire, no gukiranirwa gutangirwa impongano, haze gukiranuka kw'iteka, ibyerekanwe n'ibyahanuwe bifatanishwe ikimenyetso, ahera cyane hasigwa amavuta. Daniyeli igice cya 9:24. Mu buhanuzi, umunsi ugereranya umwaka. Ibyumweru 70 cyangwa iminsi 490 igereranya imyaka 490. Intangiriro y'icyo gihe yaratanzwe. Nuko ubimenye, ubyitegereze yuko uhereye igihe bazategekera kubaka i Yerusalemu bayisana kugeza kuri Mesi y'umutware, hazabaho ibyumweru 7, maze habeho ibindi byumweru 62. Ni ukuvuga ibyumweru 69 cyangwa imyaka 483. Daniyeli igice cya 9:25. Itegeko ryo kongera kubaka Yerusalemu nk'uko ryujujwe n'iteka rya Aritazeruzi Longimanusi ryashyizwe mu bikorwa mu muhindo wo mu mwaka wa 457 imbere ya Kristo. Guhera icyo gihe imyaka 483 igeza mu muhindo w'umwaka wa 27 nyuma ya Kristo. Ushingiye ku byahanuwe, icyo gihe cyagombaga kugera kuri Mesiya wasizwe. Ku mubatizo we muri 27 nyuma ya Kristo, Yesu yasizwe n'umwuka wera, maze mu gihe gito ahita atangira umurimo we. Ubwo rero nibwo hatangajwe ubutumwa ngo igihe kirasohoye. Nyuma marayika yaravuze ati, azasezerana na benshi isezerano rimara icyumweru 1, ni ukuvuga imyaka 7. Mu myaka 7 nyuma y'uko Mesiya atangiye umurimo we, ubutumwa bwiza bwagombaga kwigishwa cyane cyane Abayuda, bwigishwa na Kristo ubwe mu gihe cy'imyaka 3.5, nyuma bukigishwa n'intumwa icyumweru 1. Icyumweru nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo. Daniyeli igice cya 9:27. Mu mwaka wa 31 nyuma ya Kristo, Kristo ari we gitambo nyakuri yatambiwe i Karuvari. Ubwo nibwo umwenda wo mu rusengero watabukagamo kabiri, byerekana ko kwera ndetse n'agaciro by'imirimo y'ubutambyi byari byamaze kuyoyoka. Igihe cyari kigeze kugira ngo ibitambo n'amaturo byo ku isi bihagarare.
Icyumweru kimwe, no kuvuga imyaka 7 cyarangiye muri 34 nyuma ya Kristo. Icyo gihe nibwo igikorwa cy'Abayuda cyo gutera Stefano amabuye cyahamije ko banze byimazeye ubutumwa bwiza, maze abigishwa batataniye mu mahanga kubera kurenganywa, bajya hose bamamaza ijambo ry'Imana. Kandi nyuma yaho gato, Sawuli warenganyaga abantu arihanahinduka Pawulo, intumwa yatumwe ku banyamahanga. Igihe cyo kuza kwa Kristo, icyo gusigwa na Mwuka Muziranenge kwe, icyo gupfa kwe n'icyo kubwiriza ubutumwa mu banyamahanga byari byaravuzwe mu buryo bunonosoye. Abayuda bari bafite amahirwe yo gusobanukirwa n'ubu buhanuzi no kwemera ko bwasohoreye mu murimo wa Yesu. Kristo yakanguriye abigishwa be akamaro ko kwiga ubuhanuzi. Yavuze arengurira ku buhanuzi bwa Daniyeli yahawe bwarebanaga n'igihe cyaba ati: "Usoma ibi abyumve neza." Matayo igice cya 24 umurongo wa 15. Amaze kuzuka, Umukiza yari yaravugiye ku bahanuzi bose. Amaze kuzuka yasobanuriye abigishwa be mu bahanuzi bose ibyanditswe kuri we. Umukiza yari yaravugiye mu bahanuzi bose. Umwuka wa Kristo wari muri bo ugahamya imibabaro ya Kristo itari yaba n'ubwiza bw'uburyo bwinshi bwari bugiye kuyiheruka. Marayika Gaburiyeli ari we wari wungirije umwana w'Imana mu cyubahiro, niwe wazaniye Daniyeli ubutumwa bw'Imana. Gaburiyeli, marayika we, niwe Kristo yatumye kubumburira Yohana ukundwa ahazaza, kandi abasoma ndetse bakumva amagambo y'ubuhanuzi bakanitondera ibibwanditswemo babwirwa ko bahirwa. Nukuri Uwiteka Imana ntizagira ikikora itabanje guhishurira abagaragu bayo n'abahanuzi ibihishwe byayo. Ibihishwe ni iby'Uwiteka, ariko ibyahishuwe ni ibyacu n'urubyaro rwacu iteka. Amosi igice cya 3:7. Ibyo bintu Imana yarabiduhaye, kandi umugisha wayo uzaba kuwiga ubuhanuzi bwo mu byanditswe byera afite kumvira kandi asenga. Nk'uko ubutumwa bwo kuza kwa mbere kwa Kristo bwatangazaga ubwami bw'ubuntu bwe, ni nako ubutumwa bwo kuza kwe kwa kabiri butangaza ubwami bw'ubwiza bwe. Kandi kimwe n'ubwa mbere, ubutumwa bwa kabiri nabwo bushingiye ku byahanuwe. Amagambo marayika yabwiye Daniyeli arebana n'ibihe bya nyuma yagombaga kuzumvikana mu gihe cy'imperuka. Icyo gihe benshi bazajarajara hirya no hino, kandi ubwenge buzagwira, ariko ababi bazakomeza gukora ibibi, kandi nta n'umwe muri bo uzayamenya, ariko abanyabwenge bazayamenya. Daniyeli igice cya 12:4. Umukiza ubwe yatanze ibimenyetso byo kuza kwe, kandi aravuga ati: "Nimubona ibyo bibaye, muzamenye yuko ubwami bw'Imana buri hafi. Ariko mwirinde imitima yanyu ye kuremererwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'iyi si, uwo munsi ukazabatungura. Nuko rero mujye muba maso, musenge iminsi yose kugira ngo mubone kurokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu." Luka igice cya 21, umurongo wa 31, uwa 34 n'uwa 36. Twamaze kugera mu gihe cyahanuwe muri ayo magambo y'ibyanditswe byera. Igihe cy'imperuka kiraje, iby'abahanuzi beretswe byamaze kujya hagaragara, kandi imiburo yabo ikomeye itwereka ko kuza k'umwami wacu mu bwiza kuri hafi. Abayuda basobanuye nabi kandi bakoresha nabi ijambo ry'Imana, bityo ntibamenye igihe bagendererewemo. Imyaka Kristo n'intumwa ze bakozemo umurimo wabo, ariyo myaka iheruka y'agaciro gahebuje y'imbabazi ku bwoko bwari bwaratoranijwe, bayimaze bacura imigambi mibisha yo kurimbura intumwa z'Uwiteka. Batwawe no kwifuza iby'iyi si, maze impano y'ubwami bw'iby'umwuka ibagezeho ntiyagira ikibamarira. Uku niko muri iki gihe ubwami bw'iyi si butwara intekerezo z'abantu, maze ntibabone gusohora vuba vuba ko ibyahanuwe n'ibimenyetso by'ubwami bw'Imana buje bwihuta. Ariko mwebweho bene data, ntimuri mu mwijima ngo uwo munsi ubatungure nk'umujura, kuko mwese muri abana b'umucyo n'abana b'amanywa, ntimuri ab'ijoro cyangwa b'umwijima. Nubwo tutamenye isaha umwami wacu azagarukiramo, tubasha kumenya ko yegereje. Nuko rero twe gusinzira nk'abandi, ahubwo tube maso twirinde ibisindisha. Abatesalonike ba mbere igice cya 5:4 kugeza ku 6:6.